Ku mwanya wa mbere turasanga umuhungu bita Tuko Wote Irunga Lonje. Uyu mugabo cyangwa se uyu muhungu Tuko Wote wamamaye muri filime za hano mu Rwanda, wamamaye muri sinema nyarwanda, yakinnye filime nyinshi cyane. Uyu Tuko Wote rero akaba yaravutse ku itariki ya 5 ukwezi kwa 6 umwaka w'1972. Uyu Irunga Lonje Tuko Wote ni umwe mu bahungu cyangwa se ni umwe mu basore bakinnye filime nziza, ni umwe mu bahanga hano dufite mu Rwanda. Ariko uyu muhungu ashaje atarongoye, kubera yuko nyine nabikubwiye ko yavutse mu 1972 ku itariki 5 z'ukwezi kwa 6, imyaka ibaye 52, arayingayinga muri 53. Urumva ko rwose mu by'ukuri ashaje atarongoye, ashaje rwose atarongoye. Uyu mugani niwe bawuciriye gusaza.